Turashima Imana yatugize umwe, nyamara ku bwacu ntitwari kumenyana. Turashima Imana yatugize umwe, nyamara ku bwacu ntitwari kumenyana. Turashima Imana yaduhaye amahoro, nyamara ku bwacu ntitwari kumenyana. Turashima Imana yatugize umwe, nyamara ku bwacu ntitwari kumenyana. Oh, Mana uri Imana, Yana uri Imana, uri Imana, Mana uri Imana, uri Imana, uri Imana, uri Imana, uri Imana, Mana uri Imana, uri Imana, uri Imana, haleluya, Mana uri Imana, yongo Mana uri Imana, ira Mana uri Imana, uri Imana, uri Imana, uri Imana, uri Imana, uri Imana, Mana uri Imana, uri Imana, ayingo uri Imana, uri Imana, uri Imana, Imana uri Imana, uri Imana, Mana uri Imana, uri Imana, Mana uri Imana, uri Imana, Mana uri Imana, uri Mana uri Imana, Mana uri Imana, Mana uri Imana. Nima taravrastik revrestrast. Eka dusome ijambo ry'Imana riri muri Zaburi ya 68. Yes. Kuhera kuri 19 aravuga ngo urazamutse ujyanye urazamutse ujya hejuru ujyanye iminyago, uherewe impano hagati y'abantu, ni koko uziherewe hagati y'abagome nabo, kugira ngo Uwiteka Imana ibane nabo. Umwami ahimbazwe utwikorerera umutwaro uko bwije nuko uko bwije, niwe Mana itubera agakiza. Yesu Kristo ashimwe. Dusomye ijambo ry'Imana rivuze ngo uherewe impano hagati y'abantu, ni koko uziherewe hagati y'abagome, kugira ngo Uwiteka Imana ibane nabo. Ubundi muri iki gihe gikomeye cyangwa y'Imana iguhaye, reka wenda tubyite nk'ubu ngubu, Imana ikakukorera igitangaza, ikaguha inzu, ikaguha imodoka, ikaguha amafaranga. Iyo imaze kubiguha, abantu bakugirira ishyari, bagashaka kukwica, bagashaka kukuroga, bakumva yuko utabaho, bya bintu utabirya. Ariko Bibiliya ivuze ngo uherewe impano, kuko ubwo butunzi mvuze ni impano. Uherewe impano hagati y'abantu, uherewe impano hagati y'abantu, ni koko uziherewe hagati y'abagome, kugira ngo Uwiteka Imana nawe na ibane nabo. Imana yaguhaye impano, impano y'ubuhanuzi, Imana iguha impano yo kwerekwa, Imana iguha impano y'ijambo ryayo, kugira ngo ubwirize abantu ubutumwa bwiza. Ni impano zikomeye. Iyo ufite izo mpano zikugeza kure, ufite izo mpano nukorwa n'isoni, ufite izo mpano mbese iyo mpano irakugaburira, ni impano ikwambika, ni impano igusiga ukanogerezwa ukaba mwiza. Haleluya. Ariko nubwo Imana iziguhaye, abantu bari ku ruhande yawe n'abari hirya ntabwo bakwishimiye. Harimo abishimye babonye yuko uteye imbere, ubonye amafaranga, babonye ko uteye imbere, ubonye inzu nziza, babonye ko uteye imbere, uhawe akazi keza, babonye ko uteye imbere, uhawe icyubahiro n'Imana, babonye ko uteye imbere. Haleluya, haleluya. Imana ikwimitse ubaye pasiteri cyangwa uri umuntu akomeye, ariko hari n'abandi batishimira iterambere ryawe. Ariko nguherewe impano hagati y'abagome, kugira ngo Uwiteka Imana nabo ibane nabo. Bishatse kuvuga ko Imana iri mu ruhande rwawe, Imana iragukunda, Imana igufiteho umugambi, umugambi Imana igufiteho ni umwiza si umubi. Imana ntabwo izagutererana, ntabwo Imana izagukoza isoni, Imana izakwamamaza. Haleluya. Hagati muri abo bagome, hagati mu bagambanyi, hagati mu bakurwanya, hagati mu bakuvuga nabi, Imana izakwihesherezaho icyubahiro, bose babone yuko ari Imana yaguhamagaye, ari Imana yaguhaye ubwo butunzi, ari Imana yaguhaye amafaranga, ari Imana yaguhaye impano y'ubuhanuzi. Impano y'ubuhanuzi irakomeye. Yamwe buzuye umwuka wera bagahabwa impano y'ubuhanuzi, bagahabwa impano yo kwerekwa, bagahabwa impano y'ijambo ry'Imana. Iyo ni impano ikomeye, ni impano ikugeza kure, nubwo bakurwanya, nubwo bakugambanira, nubwo bakwanga. Urakwanga ariko Imana iragukunda. Iyo ufite iyo mpano usengera umuntu agakira, iyo ufite iyo mpano urabwiriza umuntu warurushya akaruhuka, iyo ufite iyo mpano wowe uzifite zikomereho ukomeze usenge, Imana izakugeza kure. Ntukajye mu by'isi, ntukajye mu bitafite umumaro, ahubwo hanga amaso Imana, Imana igukomereza amaboko. Iyo ufite izo mpano ahantu ugeze hari abadayimoni barahunga, ahantu ugeze hari ibibazo birakemuka, kuko uri igisubizo mu bantu. Nubwo abantu batabizi ariko uri igisubizo mu bantu. Haleluya, haleluya. Uri ikintu gikomeye nubwo abantu batabizi, ariko uri ikintu gikomeye hagati mu bantu. Nubwo hari abatakwifuriza icyiza, nubwo hari abashaka kupfa, nubwo hari abashaka kutabaho, yewe nubwo Imana yakugiriye neza ikaguhuga butunzi, ariko uri igisubizo mu bantu. Imana kugira ngo iguhe amafaranga, iguhe icyubahiro. Haleluya, haleluya. Nawe uri igisubizo mu bantu, uzagirira neza benshi. Imana iragushaka rero kugira ngo uyegere. Yewe utoruzura umwuka wera, yewe udafite ikintu na kimwe, hanga amaso Yesu umwegere, we azakugirira neza, azagushyira hejuru, azaguha icyubahiro, azakwamamaza. Haleluya, haleluya. Uherewe impano hagati y'abantu, niko kuziherewe hagati y'abagome, kugira ngo Uwiteka Imana nawe abane nabo. Haleluya. Wowe sengegera Imana, buri kimwe cyose Imana izagikemura hatabuze na kimwe. Hahirwa abagenda batunganye, bakagenda amategeko y'Uwiteka, bakitondera ibyo yahamije, bakamushakisha umutima wose, ni koko ntacyo ubugogi bakora. Uwo nguwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo mu gihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma, icyo azakora cyese kizamubera cyiza. Uwo ni umukiranutsi Imana inezererwa, uwo ni umukiranutsi Imana yishimira. Haleluya, haleluya. Icyo usabwa wowe udakijijwe, icyo usabwa wowe utejejwe, ongera uze wezwe, nawe udakijijwe ukizwe, wakira Umwami Yesu nk'umukiza wawe, akubera ubuturo mu bugingo bwawe, kugira ngo uzabone gakondo. Imana iduhane umugisha. Imana iragukunda kandi igufiteho umugambi, umugambi Imana igufiteho n'umwiza si umubi. Yegere gusa, ibibazo ufite irabikemura, intambara ufite irazikuraho, uburwayi ufite irabukuraho, ibigeragezo wari urimo irabigusohoramo. Humura ntabwo izakureka, humura ntabwo izagukoza isoni, nta ntwaro n'imwe bacuriye kukurwanya izagira ikigutwara. Wowe warozwe Imana irakurogora, wowe ufite inyatsi Imana irayikuraho, wowe bagambaniye Imana irakurwanirira. Ntabwo uzakorwa n'isoni imbere y'abanyamahanga, ahubwo ni igihe cyawe cyo kugira ngo utabarwe nayo. Wowe urwaye umugongo Imana iragukiza umugongo, wowe udafite ikintu namba Imana irakiguha. Yizere, mu kwizera niho hava ibyo byose. Haleluya, haleluya. Mu kwizera hava amahoro, mu kwizera hava ubutunzi, mu kwizera hava icyubahiro, mu kwizera hava ubwenge. Mbese mu kwizera nta kintu na kimwe gishobora kubura mu kwizera. Imana ibahe umugisha, Imana ibagure, abacuruzi Imana ibazamure, abafite akazi Imana ibazamure, abatagafite Imana ikabahe, abihebye Imana bakure mu bwihebe. Haleluya, haleluya. Abari ku gisasiro cy'uburwayi Imana ibakize kandi bahumanure. Mana yacu, Mana nziza, tusengeye buri wese teze amatwi iki kiganiro, muhe umugisha kandi umwiteho, ibimuruhije Mwami bikureho, intambara n'agahinda bivaneho mu izina rya Yesu Kristo, kuko duherewe impano hagati y'abagome kugira ngo Uwiteka Imana ibane nabo. Ndagushimiye Mwami, mubaha wahaye impano ko nanjye ndimo, kandi kugiye kungira umuntu akomeye. Haleluya, haleluya. Ndagushimiye ko nanjye ndimo, kugiye kuntabara uka enesta dobidi with stambo travrasti krivristrasti shalasti krivristra tututalavrasti krivristrasti tango stikidi fastofa taidi with kid man. Haleluya. Ita lavrasti krivristrasti tango stikidi fastofa tututalavrasti krivristrasti. Turagushimiye Mana ko hari abo ugaburiye bari baburaye, ko hari abo wambitse bari batambaye, ko hari abo uhinduriye amateka batari barahinduriye amateka, ko hari abarwayi ukijije indwara. Travelasti krivestras enesti krivestra ani wediba teravisi krivestras trust elifrasti krivestra ti travlasti. Hari abo ukijije indwara zikomeye, indwara za kanseri, indwara za sida, indwara z'ubukene, indwara z'igisuzuguriro. Ndagushimiye kuko ukijije abantu uburwayi, ndagushimiye kuko ukijije abantu inzara, ndagushimiye kuko uhinduye amateka abantu bakaba bagiye gutaha. Batangara. Ushimwe, shimwe, shimwe. Ndagushimiye ko ari abo wujuje umwuka wera. Ndagushimiye Mwami ko ari abo uzamuye mu ntera. Ndagushimiye ko ari abo uhaye icyubahiro. Ndagushimiye ko ari abo uhaye ubwenge. Dawidi stango. Hari abo ukijije uburwayi bwo mu nda, hari abo ukijije igifu, hari abarara bataryamye, uhaye kuryama bagasinzira. Ngaho baha umugisha ni mu izina rya Yesu. Amen. Finish.